Yesu ashimwe bene data dusangira urugendo rujya mu ijuru. Ndatekereza ko mwiteguye amasengesho dufite y'iminsi icumi azatangira kuri uyu wa gatanu 27 z'ukwezi wa gatanu kugeza ku tariki 5 z'ukwa gatandatu. Kandi nk'uko twabereye hamwe twasanze umwuka nyine ari umwuka, ntabwo umwuka ari ikintu aterura, umwuka ari ibyana. Hari ijambo Yesu yabwiye Nikodemo, yaramubwiye umwuka ngo umuyaga, navuze ngo umuyaga ntugira ibara, ntabwo umuyaga ugira ibara, ariko ngo ibyo ujyanye byo biragaragara. Ni ukuvuga ngo n'umwuka wera rero ntabwo avuga ngo asagute ngo naza ngo azaba asate, nubwo tutazi uko umwuka asa, ariko tuzi uko akora. Mu byo akora rero harimo ibyo guhindura umuntu mushya, umuntu agahinduka umuntu mushya. Numva umwuka arasazura akafata abantu bashaje akabahindura bashya, akafata abantu bapfuye akabazura. Asomye muri Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli mu bice 10 umurongo waho wa gatandatu haranditse ngo umwuka w'Uwiteka ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhereko uhinduka umuntu mushya. Umwuka ngari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhinduka umuntu mushya. Ni ukuvuga ko umwuka wera ikintu akora, agusazura mu bitekerezo. Ubwo umuntu asaza mu bitekerezo, kandi mu bitekerezo niho umwuka yinjirira, niho umwuka aba. Umwuka rero akuzeho nawe, uhinduka umuntu mushya, nurangiza uhanure. Ubuhanuzi bujyana n'ububyutse, ariko icyo nifuza ko umuntu wese yazabona muri aya masengesho tugiye gutangira ni uko uzaba umuntu mushya. Aya masengesho rero ndagira ngo mudufashe kuyasengera, kubera yuko dufite abashyitsi benshi cyane, dufite abashyitsi batari hasi ya mirongo ine. Abashyitsi 40 mvuze ni abashyitsi baturuka kure bazarara bakamara iyo minsi yose tubana baraturutse kure, ntavu ni abashyitsi bazatwigisha muri ayo masengesho. Nabagira kuri 40 kuwa gatanu hazaza 10 27 kuri 28 haze 10 kuri 29 haze 5 kuri 30 haze abandi 5. Abo nibo tubashije kumenya, hari n'abandi 4 bazaza kuwa gatatu. Abo bose rero bazaba bari iwacu kandi baturutse ahantu batandukanye baje gusenga. Nawe rero nubwo nzi ko uzaba uri kure yacu, ariko ndakwifuriza ko umwuka w'Uwiteka ibihe tuzagira bizakugeraho, ugahinduka umuntu mushya. Tuzaba dufite n'amasaha yo gusengera ibyifuzo. Dufite umukozi w'Imana witwa Kayitare, ni umuntu Imana yahaye impano yo kwizera ku buryo impano yikora. Nawe tuzaturi kumwe iminsi 7 yose nawe. Icyo rero nifuza, nanjye niyifuzaho, ni uko muri aya masengesho Imana impindura umuntu mushya. Ndashaka Imana imvugurura, Imana ikansubiramo, Imana ikampindura, Imana ikankora, Imana ikancura, ikanjyana mu bushake bwayo nkaba uko Imana ishaka kombaho. Nicyo cyifuzo mfite. Ntabwo nifuza kuba uko nshaka kombaho, ndashaka kuba ukubaho uko Imana ishaka ko kombaho. Kabaho Imana ishaka komba, kavuga icyo Imana ishaka kumvuga, ngakora icyo Imana ishaka nkora, mbese sinyuranye n'Imana. Nawe rero nkubwire, umwuka w'Imana akuze uhinduke mushya, w'umuntu mushya, kugeza ubwo abakubonye batangazwa n'ibyo Imana igukoreye. Tuzaba dufite rero akaradiyo kazaba gakora ku isi yose, nawe uzaba ugafite. Tuzagashyira kuri status, uzayibona. Ndifuza ko umwuka w'Imana abana nawe muri ibi bihe turimo, tutazi n'ibindi biri imbere, ariko umwuka uzura abantu, umwuka uhindura abantu akubeho. Kandi wizere ko uzabatirizwa aho uri, aho uzaba uri mu kazi, uri kugenda, uzabatizwa mu mwuka wera.
kano abandi bazuzuga umwuka wera abandi bazakira indwara zabo twakoze komande ku mana tuyibwira ko dushaka kuza kuyireba kana yo ntago yaduhakaniye yaratwemereye kizabana natwe hanyuma rero umusanzu wawe udusengere kugira ngo aya masengesho tujye gusenga azaba amasengesho azaba impinduka ku rwego rw'isi Imana yaduhaye ibintu binini reka rero tubisangire turi benshi Imana iguhe umugisha.